MCTC. Ako shareka tugakubita kaka. Tugakubite twaji. Eh bana nawe kikubye nako ziko. Ah tugakubite mwa MC. Harakano. Eka tujye kuri Urban Boys. Wababonye ute? Uzi kibazo gihari se? Eh minjewe kubera kuntu nari ndi mu kazi. Nako nabashije gukurikira concert yose. So ariko ikigaragaza nyine sibye karakantu kabayeho akaye kano katumweresi urumva ariko igitaramo cyageze neza abahanzi bose bagiyeho nabo bakoze neza ukunje ukubira nago na imbyiteze pe kuri Urban Boys nago kuri Urban Boys nago bira bintu na imbyiteze gusa ubundi na niteze ko Urban Boys mbese mu bintu none mu bintu byatumye nza kuri nago nkunda kujya mu mashoro ibintu by'amashoro narakati Ako numva ngo Urban Boys muri Shea Baba Bob ngomba kuhaba reka tujye kuri Urban Boys uko wari uyiteze kuyibona niko wayibonye Urban Boys ntabwo nari nubwo batari bose oya rega iyo uvuga Urban Boys ubundi bari yabane bari yababiri ntago mbafata nka Urban Boys kuko bari abahanzi baririmba Safi yavuyeho Safi yarateraga yarandikaga yashaga melody bariye bazaga bahari badahari yari kuririmba nubundi none ko badarara aririmba bo rero nonore bigiye bari bamaze giye bategeye kuri stage baje ajagwa urumva ubwo najya nitege iki Riderman eh Riderman numuvuga ugutekereza kabiri ambaje byisibo byiwaye bazaje nyina yongewe nago ambaze byisibo ariko arakano nabonye kari gutrending akomboga ngo nanyambaga ngo muvandimwe ngo hari ukuntu ngo wiyongoje ngo tuzimanura nkawe nk'umuyobozi w'ikiganiro oya biriya bintu nicyo nibyari bayo hagati ya Clement na Fata ariko biriya bintu birasanzwe mu kiganiro nka kiriya kigomba gufata umurwa mu gihe gitoya kandi kisanzwe ibiganiro birenga ijana biri mu gihugu bisanzwe bizwe ntabwo hano hano kubera igitaramo ubu nibwo mbibonye umuntu wishye bitanu hano yuriye intebe yurundi mugenze kugira ngo abone nibura bashe kubona platin ntabwo yamubonye neza no kumubona ubu hari nabantu batabonye dikenzo hari nabantu batashye batasket dikenzo yageze cyangwa ene ringabo hari nabantu batabonye ene ringabo nka kenisoro we none urundi rundi aha nabwo yamubonye sibyo yitwa Gasaro ntago yarinze guhekana n'umukobwa mugenze bazanye mu kazi ni wiwe yego umusore w'inkorokoro muremure waje atwaye imodoka yuri intewe kugira ngo arebe imbere yes reka ngusoze kandi nkwifurize ibihe byiza gukurikirana ibiganiro bya Dynamic Show nizere ko umeze neza cyane amazi irange nitwa Emmy nyawe turi mu gitaramo cya Baba Experience ni igitaramo cyabaye kuri uyu wa gatandatu itariki 30 z'ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2024 ni igitaramo cyaranzwe n'udushya twinshi twinshi cyane kugwa kwa Nizo kuri stage asuba akantu kari ngombwa yes ndi kumwe n'umunyamakuru kaza cyane wa Isango Star yitwa Tesi Tesi bimeze bite meze neza cyane meze neza anyway congratulations nabyaye Oya nje meze neza kabisa Imana irimira bijyamo neza Imana irimira agenda iduhezagira ukurikije nta bindi bintu tugiye kujyamo ni iki gitaramo cya Baba kuri ni igitaramo mwateguye gute ni igitaramo cyabafashe timing ana gute ngaho none uvuga ko nagiteguye okay nandi muri timu yego nyine nukuvuga ngo Baba chance platini bice n'ukuntu mwita n'umuntu uzi kubana yego urabizi ko ntago bino bintu ntago ariko akazi kanje duhura mu bintu byinshi naye musinze cyane nagiye mu bindi cyane nagiye kwitere ariko Baba ni umuntu uzi kubana ikindi nk'uko bimbajije gutegura konseri ni nk'ubukwe so byagenze neza platini yari afite abantu bari iruhande rwe ariko ikibazo cyabayeho nyine sinari n'ahantu hose abaterankunga baracyari kibazo kubera iki abaterankunga ari bake mu gutera inkunga ibitaramo ibitaramo tubona hani wacu kandi ukabona abahanzi bacu bafite abantu ni ugutinya kwa makampani wenda reka nkubaze mu munyamakuru ubona ari iyihe mpamvu ituma abantu batinya gushora mu bitaramo
sinzi numva ko ahantu tugeze nago Emmy nuko ngo Jens Comedy Show imaze imyaka ibiri ariko nta muterankunga turabonamo dahera kugera aho ngaho ejo ndi bujuje imyaka ibiri sibyo ariko nta muterankunga turabona muri Jens Comedy tonze afite igitaramo ejo nawe sibyo na abaterankunga sibya Rufani Entertainment kandi nayo ni company ye so nuko ngo rero company y'umugabo y'umugabo urumva indi umugabo ariko ubu nawe imbere yanjye uri company ubushaka wanshora mimi gabane Nu, Uzi ikintu gihari se? Uvuga ngo ahubwo ikintu abashoramari bataramenya. Industry y'umuziki cyangwa se na comedy cyangwa se muri rusange industry y'imyidagaduro muri rusange yateye imbere Emmy. Uvuga ngo ngira ngo ubonye abantu baje ahanga tubona comedy ikintu cyaje haruzura kabisa. Ahubwo ikintu nabwire abashoramari nibashore muri industry y'imyidagaduro harimo amafaranga birakunda cyane kandi ndabizi neza ko Na umaze igihe kinini n'amafaranga urafite. Kubera icyo udashobora kuvuga ngo Urabona naje gukorera abandi. Oya nagaruka ubakorera. None se ubu babu uramwishyuza. Oya baba ni brother baba n'umuvandimwe. Yego. Nawe rero ushobora kwifotoza amafoto. Ya ukavuga ati kucisha muri bikare ndabatamo. Nguki? Eh muncishe mu hariya kuri background uri kubyumva ujyucamo nka tesi bavuga nitwa MC Tesi ako shareka tugakubita kaka tugakubite twagi eh bara nawe kubye nako ziko ah tugakubite mu nka MC tatire kuhita harakano Yes, ni baba experience niyo turimo experience amaze mu gihe kingana n'imyaka itari mike cyane kabisa imyaka igeze kuri 10 nini bari imyaka myinshi ku muhanzi itatu yikorera ku gitiki itatu noneho yikorera ku gitiki ni imyaka myinshi cyane ubana noneho ukurikize stage uko zagiye zikorwa reka tujye kuri Urban Boys wababonye ute uzi ikibazo gihari se emi ngiye kubera ikintu nari ndi mu kazi nago nabashije gukurikira concert yose so ariko ikigaragaza nyine sibye karakantu kabayeho akahe kantu katumweresi urumva ariko igitaramo cyageze neza abahanzi bose bagiyeho nabo bakoze neza sibye ko hari umuntu utangwa nawe biriya byakubaho ariko nago kabosi ari tayari bahamuretse iyi video reka nyikwereke Oya winyereka wayibonye nabibonye nabimbwiye nge nago nabyeze neza abahanzi bacu ubona ari iyi mpamvu ituma badahereza concentration ibintu byabo barimo ibintu bagiyemo nagaribose bamwe na bamwe turabyibuka ku gitaramo cya Dani nanone hari umu itsinda sinabita itsinda uwitwa Pifla yaje kuri stage ubona ko ibintu wabibonye ute reka duhere kuri Pifla Umva nkubwire Emmy. Biterwa n'iki? Dukuvuga ngo nyine buri muntu wese n'ukuntu ategura stage. Bwira Bob aze ko abikubwire. Si umaze igihe muri industry. Bob. Turagushaka hano turagushaka. Naza tubwire niwe muntu. Vaya. Arimo aragenda yigira gutya. Bob ngwe. Ngwe mira byatari. Numwe mu bantu maze igihe muri industry si byo. Banayizi cyane. Ariko barabanye. Bob vayo. Ariko ikintu gihari urumva Emmy buri muntu wese ntago ari bose nge ntago ariko nabivuga ariko buri muntu wese reka Bob muzane komeza ubabwire buri muntu wese agira ukuntu ategura stage Bob n'ubundi uyu ni umu legend ngaho fashe hano Emmy narimo aramuza kubona ari iyihe mpamvu ngo abahanzi ngo akenshi ngo aribira byabaye kuri nizo bigenda kuriya nk'umuntu umaze igihe muri industry kubaha kabisa ikibazo ni ukubutiteguye iyo witeguye neza ntabwo biriya bikubaho reba ufite public iyo ufite public rero hari ukuntu uba ugomba kuyitwaraho iyo rero utabashije kubijera biriya bikubaho byabaye ku muntu wari Pifla byamubayeho hano ku gitaramo cya nubwo wataguye
ariko wabonaga yuko ibintu byabo biri disorder sibyo bitari organize n'uyu munsi tubonye ko muri Urban Boys umwe ari kuri gahunda imezu undi nari kuri gahunda nawe byakubaho uretse ngo bavuga gute ngo umugabo ngo namugabo se kundi oya aho umugabo aguye undarenza utwatsi siko bavuga ariko eh kugitaramo mwiki ngiki kumahirwe yandi byagakwiye kubaho umupira nimwe ngo hayi nimube munaganira kwanze reka bo bagira cyavuga nanye ndunganira ehe gusa icyo nyavuga ngiye kuri ngiyewe biriya nkunje ukubira nago na imbyiteze pe kuri Urban Boys nago kuri Urban Boys nago biriya bintu na imbyiteze gusa ubundi na niteze ko Urban Boys mbese mu bintu none mu bintu byatumye nza kuri nago nkunda kujya mu mashoro ibintu by'amashoro narakati ako numva ngo Urban Boys muri sha ya baba bob ngomba kuhaba kwako nabahungu banje nabahungu nareze nabahungu twakoranye mu gihe cy'ambere batangira indirimbo ya mbere yabo nyirimo urumva urugendo rwose ndaruzi so rero no kwango rero nago birana rimbyiteze ariko ku buryo bigenze mbese muri make nanjye ndatungu nanjye ndatungu ariko nyine abakunzi ba Urban Boys bihangane bira bintu nawe byakubaho bo nta muntu bitabaho ariko ntago ari byiza nkuko bivuze iyo witeguye bibasawa cyane gusa ikintu nasaba abatwumva ababibona mbere ababona mbere ntiyabigira ibintu byatanye ntiyabikomeza hari ukuntu tusigaye tubona akantu hano tukagakomeza tukakagira karekare tukagakwedura kandi atari ngombwa ni ukuvuga ngo rero niba byabaye ku musaza nyine umusaza ni umusaza rije ndabari rije ahantu uyu munsi hari umwe mu banzi twari turi kuganira ku ruhande aravuga ati igitaramo cya baba 90% cyagenze neza atari kandi 50% nticyagenze neza bitewe n'abantu bamufashije gutegura igitaramo ngwiki nta muntu muzana hangaha wowe ngwiki ntabwo duhuze yego ntabwo duhuze agandure muri kamera agandurebeshe abireba bivuga bireba neza ukagire wumva igitaramo cya baba cyagenze neza ntabwo akantu gatoya gashobora kwica ibintu binini baravuga ati ni gute mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane u Rwanda ni byinshi twiyubatsemo kubera iki uyu munsi abahanzi kuri Playbank ku gitaramo cya baba aravuga ati ntago byagakwiye kuba kuri konseri nk'iya baba uwitwa Dani nanone yaririmbye live bakoze live ibitaramo byinshi ni live ikindi aravuga ati ntabwo byagakwiye kuba bakabahanga amasani makeya amasani bari makeya hari abantu bakoze playback hari n'abantu bakoze live nukuvuga ngo bose live iba ndende sinzi tubihuza live ni ndende bose iyo bakora live ntabwo twakugeza no masaha tukirya show tubyumvikane aho ngaho kwereka ukuntu igitaramo giteguye wabonye igitaramo saa tanu n'igice wowe kiba cyarangiye igitaramo cyagenze neza ku buryo njye nakekaga njye ntabwo nakekaga yuko kandi nagiye kukujyana kandi mpora mbivuga uyu mugabo uri kuvuga ati bitatse u Rwanda uri kuvuga ati amasaha yari kuba menshi uri kubyumva reka noneho tugaruke hano mwabonye umuntu witwa Knowless gute kubera iki Knowless cyose Knowless yankoreye ahubwo si ninde muntu utakomye hari akinjira ariko ikindi kintu navuga mbese narajya kure uriya muhungu babana muri Kina Music yitwa nde bamureba uriya musaza ntabwo nawe nzi ko ari kuri ameza uriya musaza niba ari no kutureba sha akomerezaho ashyiremo ingufu azagera kure oya ikindi abahanzi bari baje kwa baba bateguye eme abantu bose bariteguye nge nahoraga njya muri baba njyewe ikintu cya mbere cyatumye mbona ko ibintu bye bimeze neza ubwitabire bwonyine bwanyeretse ibintu bisumbye iby'abahanzi banyeretse ubwitabire bwanyeretse yuko umuntu wese wakora ikintu yagiteguye neza n'iki byose abantu baraboneka ari abantu bazi ko ngo umuntu umwe atagitegura shongo abantu bitabire ariko baba atweretse ko ibintu bishoboka ndabeshye wapi wabonye rero cyose
Eh wabonye n'eto natwegera shadro ni urya amafaranga y'abantu baba twetse kwindisha soza abantu bipepera abantu bawo eh why musigira senge nk'iki n'umukazirega je yere co rwose yimo emi neto bimeze bite ni sawa cyane bimeze bite bob na kibaza rwose mu mpaye umuntu ngiye gusigara Recho, umeze neza. Umeze neza. Umwaka mushasha. None se ahubwe imyaka myinshi mishasha. Imyaka myinshi. Yes, uyu mukobwa yitwa Recho, numwe mu ba numwe mu bakobwa bamaze igihe kinini muri industry nyarwanda. Numwe mu bakobwa ba backing abahanzi benshi. Hari stage utarajya hora. Iza hano ndazizi. Eh? Iza hano mu Rwanda ndazizi. Eh, kandi ukagira n'ijwi ryiza. Urakoze. Kandi ukabwira abantu. Ukabibwira nka Recho mvuze bakamwumva shamba barere. Bo kuko nundi umfatiranye turi kwa baba ntago njya kure yaho twari kuzarambana twari kuzagumana ariko ntibyashoboka hoya dufitanye isano twari kuzarambana twari kuzagumana ariko ntibyashoboka hoya dufitanye isano wow wow ubimeze biteze ni sawa igitaramo wakibonye gute igitaramo kimeze gute cyambere umaze igihe kinini mu bahanzi icyambere iki gitaramo ikintu cyari kirimo gitangaje nuko abantu bazindutse bari bari ku masaha ya kare buzuye none no haza n'abandi bakomeza buzura buzura byari byiza cyane kuri stage nabyo byari byiza baba yakoze neza n'imbaraga ze zose ibyo twarepese yanarengejeho wabonye gute abaturage abahanzi baje kumushyigikira ukurikije umuziki wacu urabona uvahe urabona uje none nkawe nk'umuntu uririmba live bo kubijyanye n'abanzi baje kumushyigikira generation zose zari zirimo ariza bakuru bacu ari generation y'ubu ngubu aba Kenisol abantu bose bari babishimiye buri wese buri muhanzi wese waririmbye abafana bari bamushakaga bigeze kuri Urban Boys ibindi bari babakumbuye cyane bari babakumbuye bahita banadutamo na sketch ka Dan ya wakabonye na ya nakabonye rero byari byiza pe kandi bigaragara ko umuziki nyarwanda uri kujya kuri level yo hejuru kuko abanyarwanda bari gusobanukirwa neza ikijyanye n'umuziki nyarwanda akose koze kuririmba usoreje akaririmbo kamwe ukabura kwami ukonje ubundi ni yema mfituma utadutamo mbo reka mubwire emi birabyo nago byabyoroshye aba bahanzi reka mbabwire mujye mububaha barashora pe udafite amafaranga ndakurahiye imiziki irahenda rero ntukabone kamwe ngo ugire ngo nakandi kazaza ni gake gake yes reka ngo reka ujye mu kazi cyane asante yes rero nkuko mukomeje kubikurikirana hano ubundi turacyari mu gitaramo ariko ndi kumwe na Punditi Punditi ni umwe mu basesenguzi ba showbiz cyangwa se ni umwe mu bakurikirana ibiganiro bya showbiz cyangwa se imyidagaduro muri rusange Punditi bimeze bite Punditi muraho muraho emi nyawe bimeze bite ku isibo gusa niho turi ndakubajeje ku isibo bimeze bite isibo radar ibyo isibo wawe bazaje donyiranye Yes rambaza byisibo ni yanje. Oya ari gukora mwisibo, ukora mu kiganiro bita Isibora Dan. Isibora Dan. Bimeze bite? Muri mu kiganiro bimeze neza nkoramo nanategura. Kora ninjye wogitegura nyine bira byose mumba babavuga topic byose byinshi ninjye nyine ushinzwe gutegura akantu kandi. Kimeze neza. Abanyarwanda bacyakire neza. Naho mbaje byisibo byiwawe bazaje nyirayo ngiye nago ambaze byisibo. Ariko ari akantu nabonye kari gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga ngo umuvandimwe. Ngo hari ukuntu ngo wiyongoje ngo ituzimanura. Nkawe nk'umuyobozi w'ikiganiro. Oya bira bintu nicyo nibyari baye hagati ya Clement na Fata ariko bira bintu birasanzwe mu kiganiro nka kiriya kigomba gufata umurwa mu gihe gitoya kandi kisanzwe ibiganiro birenga ijana biri mu gihugu bisanzwe bizwi ni ngombwa ko tugomba gukora ibintu bisanzwe n'ibidasanzwe ariko ibyinshi bikaba ari bidasanzwe kubera ko uje muri showbiz gukora ibintu bisanzwe n'abandi bantu bakora nta muntu kwitaho ndayibaze ko biri gutrendinga none se radio ziri mu Rwanda ni 34 kuki izindi byo bakora bitatrendinga ariko ngo biriya ni wowe wabiteguye ngo nabiriya byose ni wowe wabiteguye kugira ngo bibe ibihe kugira ngo mikore mu imanure no kugira ngo bashwane byose ngo niwe wabiteguye none se ubwo ngo ubyo bikureye ko ari nge ko hari turi batatu nta wundi ngo ni ukugira ngo nyine hakomeze gushya none se ubusimuri kuvuga imihanda none se ari gushya cyane ntago harashya
Oya harahiye. Harahiye. None se ubu bategereje iki? None se ko impeshi itaragera. Eh. Kubitaramo tutarabyinjiramo. Eh. Ubwo urumva hari hashya. Ubwo inkoma mashya. Igitaramo nago turinjira mu bitaramo bifite stage zimeze nk'izo mu banyeshuri. Eh. Aho umuntu abari inyuma kugira ngo arebe umuhanzi akurira intebe cyakurira mugenzi we. Ariko sira stage nzeruka tukiri muri internet muri byo bitaga Suarez kore muri za kantu uvuza kantu unyuma. Uno mwana w'umukobwa usikaye mu mashusho. Eh, arimo arigaraguramo nyine none. Uzo kunyibukije nabonye aka video ka Kevin Kade ari mu banyeshuri hagati warakabonye ke wuye. Uri kumva karakantu rakanyukije. Igitaramo cya Baba experience ubu kibonye ute? Ni igitaramo wavuga gute? Baba experience kumuntu wagisobanurira kumuntu ta Baba experience kuno nayivuga kuko nagiye nkurikirana kuva mu bitekerezo byayo itekerezwa nshobora kuba nari impari cyo gitaramo itekerezwa nari impari ahantu twa twicaye ahantu mu kabari nubwo ntavuga ariko nari impari yego bivuga ngo igitekerezo cyayo cyaje kera ishyirwa mu bikorwa riratinda kuhera impamvu y'ubushobozi n'amafaranga ariko twinjire muri mu kwamamaza kino gitaramo yego cyaramamajwe kigira ibazo by'inkuru zaho trending hagati ya The Ben na Medi yego ariko noneho mu gihe cyari cyegereje kiba ari cyo gitrendinga cyane kuko byari bisa nkaho bicogoye twinjiye rero muri lineup yacu ivuga ngo reka duhere kubanza yifashishije yego Haredi Kenzo from Uganda BET Award 2014 niwe muhanzo muri South Africa ufite BET Award yego ni imwe mu bihembo umuntu atwara musara atwara akaba ari cyarenze nyine ni Grammy Award nominations 2022 yabaye nominated muri Grammy Award ni umuhanzi muri Uganda ubashwe cyane aba hari abantu hano nzi baje kureba Eddy Kenzo gusa yavuye bahita batanda babakire nzi bishutize bareranywe abandi babanye abandi bamukunda cyane buriya nubona abantu baje mu gitaramo nk'uko nk'uko ukagira ngo bashikure umuntu umwe platine gusa baba oya babashikure abanzi harabaje kureba arabaje kureba Riderman arabaje kureba Eddy Kenzo yego arabaje kureba Butera Knowless yego arabaje kureba Ndenga arabaje kureba Zio arabaje kureba Mr Kagame arabaje kureba Kenisso arabaje kureba Butera Knowless arabaje kureba Gisumizi Riderman bivuga ngo ngiye kuri kubahanzi yifashije ni benshi kandi koko bafite amateka ku izina rya Platine ariko rero nanone sinishimiye ko yakushiraho abahanzi benshi kandi ari ufite performance nziza iruti yabo akaba yakoze umwanya muto abantu batanye kunanirwa no gutaha nyamara abantu yashyize yahaye iminota ibiri Banderinga bakoze iminota ibiri arabakoze itatu nagiye nyandika iyo minota ntabwo ari ngombwa bari gushyira mu DJ Kadije yego agakubita umuziki abantu bakishimye undi yari kurekeraho Riderman yego akarekeraho Butera akarekeraho Urban Boyz ko bafite indirimbo bakoranye bari abahanzi bandi yari kubareka na Eddy Kenzo ariko Eddy Kenzo nawe nuko ari abantu bake baje kubera nawe nawe yashaka yari kumureka rero igitaramo twinjemo ndavuga ibyo nenga n'ibyo ngaye kuko mba nabyanditse buri iyo mbona kuramba nzenguruka mba naje kureba igitaramo sinkubeshye mba naje kureba ahubwo amakuru kugira abanyarwanda tuzavuga ibintu bifatika icya mbere ndahera mu bwiherero iyi sare twari turimo yishyurwa miliyoni 3,400,000 uhereye muri we mpereye mu bwiherero buriya ahantu hari abantu 400,000 yego muvande kuba najya kwihagarika bikangombwa ko ngenda nsimbuka none najya gushaka gukora nashaka kujya gukora ibyisumbuyeho nkatega nkagenda nkazagaruka mu gitaramo birabaje kuri sare ku ihema ry'ishyurwa miliyoni 3,400,000 iri hema rirashaje urabibona rwose rirashaje cyane kandi rikorerwamo ibitaramo cyane rero birababaje kuba emi uje wagiye mbwira rwariya ntabwo agiyeyo kameramani uze kumutembeza yafata amashusho kugira ibyo mvuga bazabirebe nyine biteye isoni umuntu wiyashye ntabwo ashobora kuba yabikora icyo ni kimwe nshaka kukubwira giteye isoni njye namaze amasaha atatu nshaka kwihagarika nabuzeho nihagarika biba ngombwa ko ntega nyinyamirambo ndagaruka hari abantu bafite imodoka batsaga imodoka ntabwo ndi bumuvuge ni umusirayi yakira imodoka aragenda arongera aragaruka birababaje ahantu ishyura miliyoni 3,400,000 hahurira abakene n'abakene uri bamwe hariya namubonye yagiye amara n'igihe kinini ataragaruka yaragiye mu bwiherero hanze ya Kankigali aragaruka ni njye genye n'uvuze bino mu Rwanda kuko ndebe indi abantu bitandiye birababaje cyane ahantu hahurira abantu benshi ko hari umwanda mu gihugu nk'iki gicuruza isuku ibyo bireke
uzabivuge ku ambere mu kigano cya mu gitondo ushaguzwa icyo twacyumvikanye ibaze ko yafashe bahusa bakagenda bro baragaruka shize birababaje cyane bitewe n'agahinda ariko ntago bivugwa kankigali ni yakamiza y'u Rwanda mwagabanyije umwanda kankigali maze kifite umwanda ugana kuri uze kugira genda werekana uri amwanda ndabigusabye uranyumva rora uri kunyumva turajyayo icya kabiri stage tujye kuri stage ndi muri science y'igitaramo ninjemo neza stage ukuntu imeze ibintu buri hano stage ukuntu iteye wize muri secondaire arya muri Saint Philippe ni ahagana aho ngaho ku gisagara no kuvuga ukuntu bimeze ukuntu ibintu bimeze iyo twabaga turi busoze ama tujye muri vacances ntiyabaga icyo bita soirée yego stage uri bukantu yabaga yubatse muri sale yego umuntu w'inyuma yabaga reba umuntu uri imbere oya stage ya kankigali nuko yubakite kuko ihema ryo biteye nabi ntago hano hano kubera igitaramo ubu nibwo mbibonye umuntu wishye bitanu hano yuri intebe yurundi mugenze kugira ngo abone nibura abashe kubona platine ntago yamubonye neza no kumubona ubu hari nabantu batabonye dikenzo hari nabantu batashye batasket kenzo yageze cyangwa yena ringabo hari nabantu batabonye ndiringabo nkaka nisorowe none urundi rundi aha nago yamubonye sibyo yitwa Gasaro ntago yarinze guhekana n'umukobwa mugenze bazanye mu kazi ni wiwe yego umusore w'inkorokoro muremure waje atwaye imodoka yuri intewe kugiranga reba imbere iyi stage iteye nabi ntibizongerere ubwo rero tuzabigarukaho tunabiri kuko stage zikorwa no stage wundi mix wabonye stress award kuna yabaye muri Big Arena stage iba ica hagati kuburyo umuntu hasi abona umustar abona umuntu aho ahantu hose waburi muva Africa wonye kuna yabaye mo Kendrick Lamar ureba unyine ibizengurutse yego iyi stage niyo myaka 20 ishize ku Rwanda rukibohora wabonye ukuntu abantu bose bashobora kuba bamubona bamubona aho wicaye yazenguruka areba waje ubundi bikoze nk'umusaraba stage zigezwe ku isi abareba za Grammy Award abareba za BT abareba bitaramo mpuzamahanga byabereye Kigali hano mu Rwanda ibyo mbonye yateguye ni Bobo giteguye stage bayubaka nk'umusaraba ku buryo umuhanzi aca gutya agaca gutya abantu bakaba barimo gutya VIP gutya ahandi gutya abantu bose bakamureka yego ubwo stage nayihaye 0%. Ndimo nayenda nota ubwo nyine ino stage nifuze ko itazonye kugaruka mu mpeshi kuko igarutse tuzigaragambye igaruka mu bitaramo kubera ko bituma n'umuntu wishyuye amafaranga ye atahata nezerewe ntiyafashe video yego muri VIP abantu bakanaburiraga intebe z'imyeru aho kwicara ugakanaya kugira ngo ubashe kureba umuntu uri imbere birabaje cyane kwishyura amafaranga 10,000 ukagenda umeze nk'aho wajya uri muri interine waje kuraba waje mu bitaramo byo muri interine icyo cyo ndakigaye burundu icyo ni cya kabiri cya gatatu ngayantu ubusinzi bw'urubyiruko inzoga zanywe zirashira burundu bajya kuzana izibura zibura ku buryo barimo bararekana none u Rwanda ruri ku mwanya wa kane muri Afurika ukaba urwa 89 ku isi mu businzi noneho abantu bakuru bayobora igihugu barimo barasiga u Rwanda mu basinzi n'abasazi wibaze ikibazo ahantu gitereye kandi ngo hari gahunda yatumwe neza kandi ari gahunda yo gufunga amasaha umuntu wifite akabari ntari gukora ariko ahantu hari kunywebwa mu masaha make barazinywa nk'abiyahu siragira ngo bakura inzoga mu bitaramo ni badohore barekura amasaha uno muntu uza hano acitse wabo ubu nk'uyu mukobwa asanga yaje wa nta rushyasabye urumva ko nari kurana inzoga noneho ahagarariye abandi 2,200 baje batsaga ushya ko kuza kura platini bakanywa inzoga nk'abiyahura harabo batwe baranda sinabonye bagenda harabo batwaye gutyo usibyo kwa n'umuhanzi nabonye wabwe ku rubyiniro naye bamutwaye bamuhetse nk'umwana kubera inzoga wagira ngo nawe yari aprofise urumva abanyarwanda bafite cyo guprofita inzoga mu masaha makeya bameze nk'abiyahura leta yakare kuya amasaha abantu bakaba amasaha 28 kurya umuntu aza hano yabanje kucahana kanywa yanavana akajyana kanywa ntaze kunywa mu masaha abiri afite ahangaha nk'umuntu ukwiye wa cyari kwitira serumu inzoga zashize abazimwe barimo baruka barimo batwaye buzima nyine bwahagaze icyo ni cya kabiri birabaje cyane nyine leta ntago ibizi nkano ntekereza ko ntago bayoze babahari ariko gemba mpari kubera leta none urabizi ndayibwiye ngo abantu bari gusinda mu masaha make bafite bari kura amasaha mbega bari guprofita gahe gato babonye urumva ngo iyo uri kwenda umusazi kwenda uzi cyari cyo ugira vuba vuba okay ufite ubwenge tujye ku kindi nabyanditse byose ikindi kintu kibi cyane nabonye hano ni
mbo ubwo tuvuye ku bintu cyanyuma kibi kubya tuye kubyiza ikintu kitwa amasaha Platini yatubwiye ko stage bazajya ku rubyino umuntu wa mbere saa 11 amarembo azafungwa saa 10 umuntu wa mbere twazi wagiye kuri stage saa 2 biba ngombwa akakora iminota mike cyane kandi afite indirimbo nyinshi yagakoze hari abana bangana hari abajeni bangana bakunda imiziki yiwe byakaba yajyaho iyo saa 11 agakora nk'isaha yose kugira ngo nabone umwitozo w'uko ashobora kugira imbaraga zo gukora isaha yose yagiyeho rero akora iminota mike cyane avaho hari abantu bakiza hari abantu batamunyeze iho ubara abantu tuzanika inkuru ngo ziwe yarapafumizwa katuburanye kuko baje yarangiye yagivuyeho ziwe avuyeho hagiye umuntu witwa Mr. Kagame hari abantu bari bataraza ni umuntu ufite indirimbo buri muntu wese azi impapa wa ntiza nta muntu utazi indirimbo kuno musinyarwanda hari abantu batamubonye batazi kwa tampo performance bivuga ngo amasaha kuvuga ngo saa 11 abantu bari bagiyeho abafana bo mu Rwanda bo bafite ikibazo bagomba kwikosora niba ari saa 11 ngwino usaa 11 wishitike yawe ngwino enjoying kuko nago manza zajya kuririmba intebe utaraza abafana bikosore baze kare ariko nabahanze ushaka kurimbira abantu batanu wigeze kona akantu ka kurwenya ku mwana wemo uririmbira injangwe yashimishije iranjangwe kurusha gushimisha injangwe igihumbi ayishimisha ariyo buri aziwe yajyaho saa 11 agashimisha abantu 20 yari kubakoza neza kurusha gufata sare y'abantu bari kwinjira bane basuka ajyana mu isoko ntaka ikindi hari akavu cyo gitamo cyanzwe nakavuye protocole umuntu wayikoze ni Joshua shabanza atari we kuko Joshua nagagera akavuye urumva abantu bakoze protocole mwarimo yumva protocole urabona ko nahantu bafite akavuyo bari bafite akavuyo kenshi cyane nahanga urabona ibintu barimo bari bameze nk'ari ubwa mbere baje hano ari abantu urumva barimo barwana n'ibyo kunywa barwana n'ibyo kurya n'ubu ngubu urabona n'ubu ko wagiye kurwanira barafu ubundi barafu nta muntu muzimu yirwanira bayishyira mu bintu byo kunywa hari akavuyo ntabwo umuntu yamenya nagiye kuzana kama nsanga nta nari buce abantu bari yabaje basubira yo burano baca hano ntago hano nokuvuga ngo hano umustari n'umuntu utari umustari ntago ari kubatandukanya ngo barace biragenda gute ni igitaramo kirimo akavuyo bigaragaza ko hitawe ku kintu cyitwa gutegura hirengagizwa utwo tuntu kandi utwo twica igitaramo mu buryo bwa technique ntago ari kumenya ngo umustari araza rye yarace red carpet yabayeho nta mafuta nabonye dore bayiteguye red carpet itahiyaho abastari bose ntabwo nabonye batana kandi amafoto nkari yaba ari urwibutso kuko ni bab experience ibyo ni byose bikabiteguye ariko ibyiza nanone navuga nka bitatu ni ubwitabire bw'abahanzi bo mu kiragano cya Platini ni Riderman waje agakorana na Urban Boyz ndirimo zitwa za Tridai za Indahiro ni Riderman waje ubuzima ukabona ko mood igarutse cyaje cya myaka 15 ishize umuntu umanzu manzi myaka irenga 18 mu muziki 18 yayigaragaje ko koko agifite ikintu cyitwa stage performance nziza icya kabiri nashima ni Urban Boyz yagaragaje ko ifite inyota y'igitaramo mu gihe cyose yari imaze itagira imbere y'abantu ariko nanone bikaba bigoye ko bashobora kuzajya babona ibitaramo mu gihe nizo yaguye kuri stage waruhari nabibonye nago kara ka video umuntu wari we wese wagafashe sha nanjye ariko ndagafite kuri WhatsApp nge na ngakanyuka ndagafite urumva kubugiye ugize amahirwe ukabona stage ingana gutya ituzavuga ikimwero cyose kuri radio no kugiye tukandika inkuru tukandika ukwezi kose urwanda rwose iyo nitamo kigiye kuvuga nk'ikimwero warumaze igihe utagaragara kuri stage uraje no uhisuzana kambaka yo kugwa birababaza cyane yego sibyo cyane gusa nanone bishobora kumukorera inkuru mu gihe yasohora indirimbo igatrending ariko hariya yaguye kwera gucika intege akandi kantu keza nuko abanyabafana b'abanyarwanda bakunda umuco nyarwanda banaka abantu barabyina ntaga n'umwe kwabye indirimbo z'abanyamahanga babinaga indirimbo za nyarwanda gutana wose yagezeho mbona abantu babuzima burahagaze ba Kenisor Platini yagezweho n'ababyinira mu byinira mbona abantu barabyina rwose ukabona ko umuntu abyina kire kuratari kuvuga ngo ni indirimbo z'abanyamahanga ndumva ko igitutu turamara ibyo ariko nkavuga ngo Platini yagize ubwoba bw'ubusa yari gushakisha inkunga muri banke akishyura BK Arena ibihumbi 10 bikuzura aha hantu abantu uzi ko abantu babuze aho bicara bagasubirayo ntabwo umuntu wa paritse imodoka yave witi yaza guhagarara mu ntebe zo mu ishuri intebe iwe atakicaza himbwa we ntiyayicaraho urumva nimba imbwa iba ahantu heza wowe ukajya kwicara ku ntebe nimba itakicaho cyangwa injangwe itakwicaraho ntabwo yicaro uje kureba umuhanda ariko nk'urugero butanze none si ra ntebe imbwa yo mu kiyovu yayicaraho iriya ntebe nagitunga yicara kuri kamera iyi ntebe hari imbwa yayicaho cyangwa injangwe za njangwe z'inziza zazita amabinga
ziranjangwe zibo mu makusa ahantu ubonuka wonira hara yahicara ntago ro umuntu uparitse imodoka usize imbwa itakucara hariya yakuca ku ntebe abakeneye ahantu ari comfort nta muntu musuka y'inzoga nta muntu umenaho mitsingi abantu nimba ari muri VIP ni muri VIP nimba ari muri regira ni muri regira ni regira kandi najya gutambuka cyano wa VIP kandi VIP tandukanye na VVIP yijya kugongana n'abantu babwire bari gusukana inzoga mu bitugu icyo kintu kimwe mukusoka nacyo icyanyuma cyo nukuvuga ko ikintu cy'amasaha ngisubiremo bakosora amasaha bayare kure ntago turabana no gufungana mu nzu abantu bari bazati kubera ikinoresi giye cyose yagiye kuri stage yifashisha umuntu witwa MC Tino biroroshye cyane MC Tino yagendanye na butana noresi kuva za 2010 bagendanye muri guma guma urumva bo uri buka indirimbo bafitanye hanyuma nkubwire ko Tino bira bintu byishyirirwa ikindi kintu kubahanga ku bantu bazu muziki ariko batari abahanga cyane Tino buri abari gukora nk'umuntu abanza bajye kujya kuri za stage hanze usange haje umuntu ubwo muzimya amatara mucane mubyine hanyuma umuhanza gahita ziramo bira ni technique kina music yazanye ariko nziza cyane igezweho ku rwego mpuzamahanga yego akandi kanono nakubaza Urban Boys niyo ndi bukubazeho ndakubaza kuba legend ndavuga wenda platinum we ari muri generation nubwo yabanjeho kera ariko kubanze reka tujye kuri Urban Boys uko waruyiteze kuyibona niko wayibonye Urban Boys ntabwo nari nubwo batari bose oya rega iyo uvuga Urban Boys ubundi bari yabane bari yababiri ntago mbafata nka Urban Boys kuko bari abahanzi baririmba Safi yavuyeho Safi yarateraga yarandikaga yashaga melodi bariye bazaga bahari badahari yari kuririmba nubundi ubona ko badarara aririmba bo rero nonore bigiye bari bamaze igihe bategeye kuri stage baje ajagwa urumva ubwo urajya nitega iki Riderman Riderman ni umuvugo ujye utekereza kabiri umwe mu banzi dufite mu Rwanda umaze imyaka 18 ajya kuri stage ukagira ngo ni umwana w'uwo munsi uje kuri stage ntahinduka ntuzamusanga yabyibushye yazanye inda ntuzamusanga yazanye amatama n'amabinga uzamusanga ukora ameze yuza stade petit stade amurika za rutenderi niko hanakiri ku myaka 18 mu muziki ba bafana bamukundaga nibo hano bakimukunda aratera bakikiriza stage ziwe ngewe Riderman mfata nk'umuraperi w'iye byose mu Rwanda kuko ya yuje nyine bisabwa byose by'umuntu aperafite kandi kindi wongereye ikinyabupfura buriyo mu Rwanda ufite ikinyabupfura abantu baragukunda cyane abantu baragukunda cyane bakagukundira ko unubatse arubatse n'umupapa buri abantu bakunda umuntu ufite inshingano ariko ku rubyiniro afite stage nziza nuko nta ndirimbo z'amahita afite wowe nibagukunda nge ntago bankunda kubera ko nashika ariko nuzigira bazagukunda ninde se unkunda hari akantu nabonye kuba igitaramo ari icya platina ari kuri stage bagashyiraho indirimbo ngo Belsimo inyuma ari kuririmba kara ni akavuyo wangu urumva ubundi igitaramo nk'iki ngiki kinini kigira umuntu ufite gahunda yanditse akavuga ngo nimba saa tatu umuhanzi agiye kuri stage akora iminota 20 n'ava arajya haka kantu uwo muntu aba ari hafi y'umu DJ none akanarebanga indirimbo zikoreshwa n'izi haravaho indi ndirimbo hajya hiye ngiyi haravaho n'umuhanzi hajya huye akajya kwitsa abanzi muri backstage baba bamwita organizer cyangwa se umutayimukipa niko yitwa muri showbiz kino gitaramo rero ntabwo umuntu yari ahari abonaga ko umuntu yaranja undakagaruka undakiranja numva gukina Belsima ya we love muzika no murundi nta nubwo nibura bakinyaga akora boka platine wenda n'abantu bo muri kina music cyangwa platine narafikira hari nta ni ikibazo gikomeye cyane wenda niyo bakina indimo ya platine na Big Fizzo at least byari kugira uruhengekerezo birana akavuye ko muri ko mu gitaramo nk'icyo ariko mu Rwanda ni ibintu nge narimenyere rega ubundi njewe ntaba mu makuru y'imidagaduro nge nago naza mu gitaramo cy'umuziki najya muri comedy gusa ubundi nkagira mu rusengero nkasenga ubuzima bugakomeza ubundi reka ngushimire ibindi bazabikurikira ku wa mbere mu Isibo Rada ni kuri 98 n'ibice 7 ni Isibo FM babali live kuri YouTube ndetse niyo mirongo nababwiye ubundi reka ngushimire utaranshimira reka nshimire umuntu witwa Mourinho Design wanyambitse ntekereza kubona ko nambaye neza ako ni ibisanzwe aya we ni ibisanzwe ngiye nambara neza ubundi utakubisemo ka kantu k'ikirembo ubundi kana nagira ngo abantu babona amashusho batambona nibura mbaho umugisha
babasha kubibona n'ubwamira babonya benshi babonaga ku mashusho ariko arakamera nge tutavuze ndeka ni 0781 12 1 0 7 1 81 81 muri nyo designer ukagenda akaba yakwambika bona ko kutaza kwa Big Fizzo hari kintu wabonye kuza kwa Big Fizzo kutaza kwa Big Fizzo ari kintu byahungabanyije ntago nakubeshya urwandoro rimo abarundi benshi rimo abarundi kazi benshi nibo tugira abarundi kazi bari mu Rwanda bazambabarire nibo tugira bazi kwizirwa cyane kurya ubuzima kunywa bia kwenjoya inga gukunda ibitaramo hari abarundi kazi bataje hano kubera ko Big Fizzo adahari ibyo byo ndikubwira ko ndabizi neza kuko ubushize za muri iki cyukiro akabari tutari uvuga ko nago kishyuye amatike kwinjira byari 10,000 byageze ubwo abantu binginga ngo bishyure 30 bakabangira binginze ngo bishyure 30 basi bagiremo barabangira Big Fizzo yazano wari kubona ko ibintu byahindutse kuri kubana abakobwa barundi hano mu Rwanda harakobwa babarundi kazi bahungiye 2015 igihe urundi bwari mu bibazo bya politike yabo hari nabandi biga muri kaminuza zo mu Rwanda hari abakora business hari abahakuriye hari imiryango y'abanyarwanda yabaye i Burundi kaba yaraje mu Rwanda kandi Big Fizzo numwe hamaze imyaka irenga 24 muziki wo mu muziki wo muri kano karere rero hari abafana bataje aha ngaha kubera Big Fizzo yego umuhanzi Platini yaririmbye indirimbo yitwa Defwade yakoranye Urban Dream Boys ndetse ni indirimbo ye wenyine Jay Paul yaririmbye Defwade yiwe ariko nanone hakusanywa amafaranga tutaramenya umubare neza ariko kubandika ku binyamakuru mbonye byandika bamwe bari kuvuga ngo ni miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda ashobora kuba yabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi 15 y'amafaranga y'u Rwanda kubana babiri yego ni make ya nkurikije ikintu Jay Paul yari afite igikundiro ariko nyine bita bigaragariza urukundo rw'abarapere abafana ba hip hop na abakene buri yaza kuba ari nka Yva Bravo miliyoni 100 zari gutangwa hano sinzi nimba ubyumva uri kubyumva neza ndikubyumva kuko ubona ibintu bikorerwa Yva Bravo erega bagakwiye kuyatanga nk'ubu King James na waruhara King James sari gutanga amafaranga n'abatomo ntibari bahari n'abandi nyine babantu tuvuga ngo babantu babaye mu muziki babanye n'aba bantu abantu bajanye none se Jay Paul ko aririmbiye abanyarwanda ari imbeto mu kozi na King James nicyo kintu nyine ndi kukubwira nyine abanyarwanda bari bari hano iyi tente si wowe uri kuyivuga ijyamo ibihumbi bibiri isa nabi cyane ubundi iyo ugiye kwishyura ugiye kwishyura muri finance ya kaminuza bakubwira ko ari 2,300 ariko ubundi bine bijyamo yego reba abantu barimo hano abahanzi benshi nyine ndajya kuri kote y'abahanzi yego abahanzi benshi bari bitabiriye iki gitaramo umuntu nabonye Mani Marite yarahari umuyobozi mu Muto Foundation muri Art Rwanda ubuhanzi burani manager muri Art Rwanda ubuhanzi nushinzwe iriya mishinga yose ntabwo abantu babizi hakazamo umuntu witwa Intore Masamba rwose muzehe umunyabigwi undi muntu nabonye ni Pasi Oda oya uriya mutipe wakoranye indirimbo na Chris Izzy wahoze ari muri Pasi Kizito wahoze muri TNP yego niwe nabonye abandi bahanzi ba zamani Makacha sasa yarahari Makacha yarahari wo kamera uravuga bakera Makacha sasa uwakera Makacha Makacha bwa rahagarariye Just family abandi bahanzi ntabwo none se abandi banza bashaka nabaye akuzi kubona nka Tom yicaye aha Tom yagomba kuza ari kuburana inshingano z'akazi ubyibuke ko ari umukozi wa leta ariko ngo King James waracyaburana ku mafaranga numvise ngo hari umuntu kwa King James afitanye ibibazo n'abantu zihangana zifu hari ibibazo byabayemo miliyoni 35 bamukubise ariko ayo mafaranga ntago yakaba yatuma ataza hano ariko se yigeze abana neza n'abangaba wewe tutaranshimira amazi namamaza kandi kantu kamwe kitwa Empire of Technology wanizeru 7,8,2,6,5 ushaka visa ushaka kujya kwiga hanze ushaka kuhugurwa mu burezi ushaka amatike y'indege ni Empire of Technology dukorera ku Muhima munsi ya televiziyo yitwa BTN ndumva ari ubwo buryo kugira ngo ujye kwiga hanze ariya ku kazi ariya ku kazi nkorera kuri munsi ya BTN hanze ukoreye ibiganiro urabona etaje ikurikiraho Impact of Technology ikorera muri etaje iyo hejuru twambere twageze hari abantu turi bwohereze hanze abandi bagiye Canada ubu turi ku cyumweru ubu turi ku cyumweru ntabwo turi kwa mbere hari abantu bazajya Canada babonye amaviza bagiye kwiga nyine urabona ko nimba umuntu aza kuri stage akagwa ubusa myaka 20 azaba bigenda bite
birasaba kujya kubanza kujya uzana amafaranga emi kuko ubuse Safi ntazagaruka ari kigirwa mana bukene butuma umuntu asinda wango reka ngushimire imana iguhe umugisha ku busesenguzi bwawe ku bw'iki igitaramo imana ikomeze kukurinda kandi amahirwe masa n'imigisha nawe ikwagure nawe ku wa mbere kabisa njewe nijoro tufite ikiganiro saa mbiri kugeza saa tanu ibi bino byose bingi ejo ni ukubisesengura ku ikiganiro hano turabota hano turaza kubota asante sana asante sana